ijoro ryo kuwa gatandatu hagana isamwe n'igice nibwo umuntu utaramenyekana yateye gerenade ku rya gatatu mu mujyi wa Rusizi. Rudasingwa Abasa na nyina Sekanabanga Mariamu batuye hafi yaho iyo gerenade yaturikiye bavuga ko abikoze yahengereye umuriro w'amashanyarazi umaze akanyu giye aribwo yahise ayitera. Umwana wanje nibwo yari akinjira mu nzu we yavuze ngo yabonye umusore wambaye jinx afite n'agakapu utambutse ariko ndahabwo yamenye uwariwe kubera amashanyarazi yari yagiye. Twari twicaye mu nzu tutazi ibiriho tugiye kumva tumva kiraturitse. Uwo twari turi kumwe aravuga ati nta kindi ni gerenadingi ituritse. Ubwo yageze munsi y'ameza tugiye kumva twumva ibindi hejuru y'inzu ubwo na mikrofoni ari hejuru y'inzu. Basi dusohote dusanga ari gerenade bateye hari ariko ntabwo twabashije kumenya uwayihateye. Twagiye kubona tubona ingabo ziraje nyinshi cyane abapolisi abasirikari badutabaye ntacyo batakoze usibye ko nyine uwo muntu batabashije kumubona. Nyuma yo gutabarwa n'inzego z'umutekano aba baturage bavuga ko iyo haza kuba hatari umwijima wakoze ayo mahano yari kuba yafashwe ariko ngo umuti w'umutekano usesuye bagiye kushakira mu kumenya amakuru yabo babana mu midugudu naho bakorera uwo batazi bakagira amakenga y'ikimugenza nk'uko karindaroje na bagenzi be babivuga. Nkeka ko no umuntu waciye abantu muri humye ari kumuroro wagiye warumaze umwanya ugiye turashima ko ingabo zahabaye hafi zikaza kuko buryo yayo abaze kuba ikibazo nka kiriya yagataboneka inzego z'umutekano hafi umunete yingira gakomera akabona ko nta kibazo kiri kuhabera biratuma buri wese arushaho kuba maso akabije isho rya mugenzi we akamenya bari kumwe se ninde ninde duhagararanye si umuntu nuwahehe bigatuma umutekerezaho kamufataho umwanya kandi tugatangira amakuru ku gihe tutazi tukaza tutanga amakuru tuyatangira mu gihe uwo tutazi tukabona tunamukize tumuvuge kuko arashaka kutubuza umutekano kandi twari dufite umutekano wuzuye. Ministre Professeur Shyakana Stase ubwo yaganiraga n'abatuye uyu mujyi wa Rusizi kuri iki cyumweru yabasabye buri wese kuba ingabo y'igihugu yirindira umutekano abaturage bakarushaho kubungabunga bawuganiraho mu nama zibahuza bahereye mu masibo bityo ko ntawe uzabaca muri humye basangiye amakuru ku gihe. Abaturage bafite morali agira ngo mbwire abanyarwanda bose igihugu kirarinzwe umutekano urahari n'ababigerageza barasa nk'aho ari nk'abantu badafite aho bashingira bakavuga ati reka mfe kukajugunya ndebe niba hari icyo kafata ariko abaturage ba Rusizi bafite morali hano umutekano urahari buri muturage wese akwiye kuba ijisho rya mugenzi we kandi umutekano wacu ni inshingano yacu ya mbere abaturage twese abanyarwanda twese kubera ku Rwanda ari igihugu gifunguye ni igihugu kitimira abaturanyi ni igihugu bakaba bashobora kwinjira ariko ikindi abaturage nabo bafite uruhare mu kumenya abo baje binjiye n'ikibagenza no gushyira mu bikorwa ingamba zifatika zo kwirindira umutekano niba umuntu aje nta byangombwa afite mu mudugudu wawe warukwiye kuwumuzi ataravuga ngo umwirukane ariko ukawumuzi aragenzwa n'iki ntihagire rwose ujya muri byacitse ariko tujye dufata akanya ikigoroba nyuma ya saa sita twarangije imirimo igihe cyo kuruhuka mu midugudu mu masibo nk'abanyarwanda tuganire ku mutekano dufate n'uburyo tugiye kuwusigasira nk'uko bisanzwe dukomeze twibakira igihugu. Nk'uko itangazo rya polisi y'igihugu ryasohotse mu gitondo cyo kuri iki cyumweru abantu bane nibo bakomeretse bahita bajyanwa kwa muganga ariko bakaba batatinze kuko byari byoroheje muri abo umwe niwe wahuye n'ibishashi byayo abandi bakaba bakomerekejwe n'umuvundo ubwo barwanaga basohoka mu kabari kegereye haturikijwe gerenade. Iri tangazo kandi rikomeza rivuga ko iperereza ryahise ritangira kugira ngo batahurwe uwo ari we wese wabigizemo uruhare. Didier Ndicunguye, Televiziyo y'u Rwanda mu mujyi wa Rusizi.